Ukuntu ababyeyi bo muri iyi minsi twagowe, ukagira gutya ku babuze urubyaro, ugasenga Imana, ukayisaba, ukayitakambira, ugasenga, ugakora amasengesho yo kwiyiriza, ukajya mu butayu, ukagira gute, nk'amahirwe ukabona urasubijwe, ukabona urubyaro, ukavuga uti nanjye ngiye kubona ishema mu bandi babyeyi, umwana ukaba umwise Shema. Shema yamara gukura nk'aho yaguhesha ishema mu bandi babyeyi, ubwo ugasanga Shema niwe munyamafuti gusa, ugasanga Shema yanze ishuri, Shema agiye mu burara bwose, Shema ugasanga niwe musinzi wa mbere, Shema ugasanga niwe ujya mu rumogi, Shema ugasanga niwe ujya mu ndaya, Shema ugasanga niwe ujya usinda akarwana. Wowe wari wizeye ko agiye guhesha ishema, ugasanga ahubwo niwe uguteje umugayo. Mwumvire ukuntu ababyeyi twagowe.